kurikirana makuru mu kinyarwanda kuri radio rumuri amakuru avimpande nyezisi yose amakuru acukumbuye amakuru yuzuye ubusesenguzi hahandi wayasanguretse kuri radio rumuri Seuls ceux qui ont traversé la nuit peuvent peut-être pardonner. Nous faire le don, alors, de nous pardonner. Dibuka. President Emmanuel Macron mu rugendo rw'amateka mu Rwanda ni inkuru twibandaho muri aya makuru twongeye kwasuhuza mwese nshuti bakunzi ba radio rumuri namwe mukurikira RSP info tubahaye ikaze muri aya makuru yo kuri uyu wa gatanu tariki 28 Gicurasi umwaka w'2021 umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa umaze gususurutswa ku kihe kiguzi muzihe nzira mukuhe kuri Makuru rero asa n'uwavuze ati ibyo no bahaye birahagije mwe ntacyo mwampaye turabaza umwe mubazi neza ibi bihugu byombi na ambassadeur Jean Marie Vianney ndagije imana abibumbiye mu gikorwa gihoraho bise Rwandan Lives Matter baravuga ko mu myaka 2 n'igicishize abasivili b'inzira karengana 119 bavukijwe ubuzima muri bo 17 bose bishwe muri aya mezi 5 ya mbere y'uyu mwaka turimo turaza kumva Alfred Antoine uzaba kiriho umwe mu bagize uyu muryango abisobanura abaryankuna batangaje ko mugenzi wabo umunyamakuru Kase Ntamuhanga yatawe muri yombi mu gihugu cya Mozambique aho yarahungiye bafite impungenge ko iki gihugu gishobora kumutanga akajyanwa mu Rwanda turabaza impuguke mu mategeko niba hari murengera yakwitabazwa bageze aya makuru ndi Jean Claude muri Ndahabi hano i Paris muri studio ya kane ya radio rumuri naho ari izi simpunga niwateguye gahunda y'ibiganiro byose by'uyu munsi ni nawe dukesha kumvikana kw'amajwi no gusakaza amashusho turagushimiye Aloyzi mu gufatanya iyo mirimo yose ntimujye kure mu kanya izo ngingo turazirambura mbere yo kubagezaho zirangingo ku buryo burambuye tubabwire ko mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru abasanzwe batuye Goma basaga 400,000 bari mu buhungiro kubera ko ikirunga cya Nyiragongo cyarutse kandi bakaba batizeye ko cyarangije uretse n'ibyo imitingito nayo yakuye abantu mutima kandi nayo yangije byinshi birimo n'amazu aba baturage bahanze amaso abagira neza ibihugu n'imiryango mpuzamahanga nyuma yuko iki cyago gisize bamwe badafite aho kurambika umusaya twerekeze mu Rwanda rero aho Perezida w'Ufaransa Emmanuel Macron yakoreye urugendo rw'iminsi ibiri kuwa kane no kuri uyu wa gatanu n'urugendo rw'amateka amashusho arivugira by'umwihariko ku gisozi ku rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi ijambo yahavugiye yitse umutima kwihanganisha abo yahuye nabo bagifite intimba Emmanuel Macron ati arusha mu mishyikirano abari bafite ijambo mu guhuza impande zombi zari zihanganye bibwiye ko inzira y'amahoro ibonetse nyamara nibakamenye ko kabutindi yari igiye gukurikiraho Emmanuel Macron atabicanye hirya no hino mu bibaya mu bishanga ku misozi mu nsengero atabo bose nta sura y'Ubufaransa bari bafite ati Ubufaransa ntibwafatanyije n'abicanyi ntibwari ku isiri nabo amaraso y'inzira karengane yamenetse ntibyatewe n'abasirikare b'Abafaransa babonye amahano bavura bakomeretse bagakomeza bari mu marira ariko Ubufaransa bufite icyo bubashije bufite amateka bufite uruhare muri politiki mu Rwanda hari icyo bugomba gukora kutihunza amateka ahubwo bukayareba uko ari
no kwemera akababaro bwateye abanyarwanda bukaryumaho imyaka igahita indi gataha aho kureba ukuri. Mu kiganiro n'abanyamakuru, Emmanuel Macron abajijwe icyo abwira bari bategereje ko asaba imbabazi, yasubije ko icyo ashoboye gutanga ari ukwemera uruhare rwa politiki rw'igihugu cye gusa. Hari abasanga ijambo rye ku gisozi ryari rituje rijyanye n'uko ibihe byifashe ndetse no kugaragaza ko yumva ababwira nabo bamwumva. Ngo ageze mu kiganiro n'abanyamakuru yareruye. Umwe mu babibona batyo ni Valentin Akayezu Muhumuza. Ejo rero Emmanuel Macron aramanuka ajya Kigali. Twabonye Emmanuel Macron avuga ijambo ryiza. Ni ijambo ryiza rwose. Bamwe banavuze ko nubwo abantu batakwemeranya n'ibyo yavuze ariko yari diskuru nziza. Nabonye harimo bamwe babivuga gutyo. Yayivugiye ku rwibutso rwo ku gisozi. Mu bintu yavuze, yavuze yuko ikibazo cyo gusaba imbabazi ni ibyo ni impano y'abakorewe ibyaha. Ko yakoresheje yamvugo ngo ribara uwariraye. Uwakorewe ibyaha ni ufite iyo mpano yo guha abandi. Donc ni imbabazi n'impano. Ni umurimo w'abacitse ku icumu. Urumva politiki ni ikintu Emmanuel Macron yaje yize neza yiteguye neza. Kuko yaje abizi neza ko public Rwanda I Kigali imutegereje w'icyo kintu cy'imbabazi. Ubu France buri buze gusaba imbabazi. Nawe rero n'abashinzwe kumutegurira amagambo n'iki n'abazi sociology y'u Rwanda n'abazi politique na psychologie rwandaise n'ibindi bamuteguriye ibintu byiza rwose langage nziza ari buze kubwira abacitse ku icumu kuko nabonye abantu benshi abacitse ku icumu hirya no hino bashimye iriya discours baravuga cyane cyane bashima iriya jambo ryo kubabwira ati ni mwebwe muri mu mwanya mwiza wo kuba mwavuga iby'imbabazi nta bandi bantu. Iryo ni ijambo ryo ku gisozi. Macron aragiye ari kumwe na Kagame muri conference de presse. Tubona undi Emmanuel Macron utandukanye n'uwari uri ku gisozi. Kuko uwari uri ku gisozi yavuze iyo discours nziza imeze neza. Ageze imbere y'abanyamakuru mu kiganiro n'abanyamakuru ari kumwe na mugenzi we Paul Kagame. Emmanuel Macron bamubaje kuri icyo kibazo cy'imbabazi. Yaravuze ati ntago imbabazi zihatirwa. Le pardon ne s'exige pas. Nicyo kintu yasubije. Arongera kandi azamura teze ebyiri mu rwego rwo gusobanura ibyo ngibyo by'abari kuvuga yuko Ubufaransa bugomba gusaba imbabazi. Avuga ati hari ibintu bibiri, hari abavuga ngo Ubufaransa ni igihugu gikomeye, la France est forte, igomba gusaba imbabazi. Emmanuel Macron yaravuze ngo ntago yemeranya n'abavuga ibyo ngibyo kuko aravuga ko Ubufaransa bugomba kwafronta son histoire uko imeze kose. Donc ni obligation y'Ubufaransa yo kureba comment le passé uko ibihe byahise byagenze. Icyo yagisobanuye gutyo. No, arongera aravuga ngo icya kabiri ngo hari abandi bantu birirwa bakora nk'ikintu kimeze nka ko gutoteza Ubufaransa ahubwira ngo nimusabe imbabazi ku byo mu Rwanda, nimusabe imbabazi ku byo muri Algeria. Emmanuel Macron niho yabaye très précis. Urakoze Valentin Akayezu Muhumuza, turaza no kukumva mu bitekerezo ku yindi ngingo y'aya makuru. Umwe mu banyarwanda bazi iby'umwuka waranze imibanire y'Ubufaransa n'u Rwanda kuva mu myaka 30 ishize na ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana, mu mwanya twavuganye mubaza uko yabonye iby'uru rugendo rwa Emmanuel Macron mu Rwanda, ijambo rye n'irya Paul Kagame n'uburyo bitwaye muri iyi nzira yo kugarura umubano mwiza hagati y'ibihugu byombi. Niba wibuka neza mu 2010 igihe Perezida Sarkozy yajyaga mu Rwanda nawe akavuga ngo habaye amakosa yo kwihweza yo kureba uko ibintu bigenda mu Rwanda, ngo Ubufaransa bwakoze iryo kosa
ageze ino atahutse ministre Alain Juppé yaramubaje atariko ayo makosa yibo yavuga kugatobora tukayamenya kuko twe ntayo tuzi twari hamwe muri gouvernement icyo gihe Juppé yari ministre w'ubanye n'amahanga Sarkozy nduba ru ministre w'umutungo cyangwa wa budget y'igihugu ari nawe muvugizi wa gouvernement icyo gihe Alain Juppé yaramubaje ati ayo makosa uvuga nayahe ntabwo yigeze asubiza kuko atayazi kandi nta nayo yabona no muri iriya discours rero ya president Macron yabaye nk'uvuga nka Sarkozy ariko yongeraho akantu ka emotion nangira iriya discours ye rwose nabeshya mvuze ko itankoze ku mutima yabaye nk'insubiza muri 94 kuko ibyo yavugaga ni ibintu byari biturimo twese biri mu mutwe mu maraso mu mubiri hose akababaro karagarutse nubwo katigeze kagenda ariko wumvaga adukoze ahantu twese byibuze abatarashyigikiye ibyabaye muri iyo myaka ahantu byatugeze ndagira ngo nshimire president Macron kwa yaranditse discours ye neza mu magambo meza agakoresha n'ijwi rigera ahantu ariko nanone ibyo ntibihagije yuri perezida wa Repubulika uguma no gushaka ibyo uvuga bifatika hariya rero ntamwubahutse navuga ko perezida wacu Emmanuel Macron yapfunyikiye abanyarwanda umwuka kuko mu byukuri nta kintu yavuze ubufaransa bwaba bwarakoze ikibi byose yarabihakanye avuga ko igisirikare cy'ubufaransa nta kibi kigeze gikora ko kitigeze kivanga mu bwicanyi ko nta kosa cyakoze ndavuga igisirikare avuga ko na leta icyo gihe ngo nubwo hari abantu b'inararibonye bayiburiye ntiyabashije gufata ibyemezo bihuje naye no kuntu byari byifashe mu Rwanda aha naho nkaba namubaza ntese nyakubaha president abo bagiriye cyangwa babaye nk'ababurira ubufaransa banza ravuze ngo ni des esprits particulièrement lucides nuko abantu binararibonye bumva ibintu hakiri kare wenda nanjye naba ndimwo kuko muri kiriya gihe muri 94 nagiye kenshi aho ubwicanyi butangiriye nagiye kubonana n'abafaransa kenshi mbahuruza mbatabaza wari ambasaderi w'u Rwanda inanga hipari yari ambasaderi w'u Rwanda mu Faransa ariko mpita mbona ko hari ikintu gikomeye cyatangiye kuba mu Rwanda kuko nanjye nagendaga mbona amakuru y'uko babishe abantu bamwe na bamwe mu muryango wanjye nkabona n'andi makuru ambwira ko hari abo mu yindi miryango nzi n'inshuti bagenda bapfa no kuvuga rero ko rwose rugikubita nahise ntangira kujya njya kureba ubutegetsi bw'u Faransa no kuvuga ububanyi n'amahanga no kujya kureba abajyanama ba perezida Mitterrand kandi nabwo nkavugana n'igisirikare cy'u Rwanda cyasabaga nacyo ko cyafashwa kugira ngo barebe ukuntu bahagari ku bwicanyi ibyo ni ibintu byanditse nabishyize no mu bitabo byanjye byose hari icyo nanditse nibaza nti u Faransa bwaba bwarakoze bwaragiye barijanditse muri genocide koko icyo gitabo kirahari yewe na Vincent Duclerc narakimwohereje nti niba utanyakiriye uzagisome nibura uzahigira byinshi kuko ni igitabo kigaragaza ibyo nabonye byose ku mubano w'u Faransa n'u Rwanda uko nabibonye kuva muri 1994 kugera muri 1994 umunyamakuru yaramubajije ati president Emmanuel Macron kuri wowe mu gihe hari abavuga ko habaye genocide ebyiri genocide yakorewe abatutsi na genocide yakorewe abahutu kuri wowe habaye koko genocide ebyiri president Macron yasubije ko habayeho imwe gusa ariyo y'abatutsi ubusanzwe mwebwe ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana mu muryango mwishyirahamwe uyobora ibuka bose rengera bose munavuga ko
uretse no kuba harabaye genocide yakorewe abatutsi ko hanabaye genocide yakorewe abahutu musanga kuba Emmanuel Macron atabibona nkamwe nuko atinya ko bitashimisha abari gushakaho kongera gutsura umubano cyangwa nuko hari ibyo muza ashobora kubatazi mubibona mute icyambere mbaza kuvuga no kubwira abakurikiye ikiganiro cyacu nuko ntategereje ishingwa ryayibuka bose rengera bose kugira ngo mvuge ko hari kuba genocide cyangwa ko hari habaye genocide y'abahutu mu Rwanda nabivuze ubwa mbere mu kwezi kwa cumi mu 1994 nkegura muri guverinoma nari ndimo icyo gihe nicyo kintu cya mbere nahise ntangaza icyo nahise ntangaza yewe mfatanya n'umubyeyi wakoraga muri Human Rights Watch kubigeza ku banyamakuru ba Washington Post na New York Times ku itariki ya 25 ubwo ni mbere yuko negura 25/9/1994 nitwe twasohoye tutabifitiye uruhushya wenda ariko dufite intimba n'akababaro ko kubona abantu bitwaza ko baba barahagaritse genocide yakorewe abatutsi baratangiye nabo n'igihe genocide y'abatutsi yakorwaga nabo barakoraga genocide y'abahutu muri raporo yari yakozwe yegejwe kuri leta y'u Rwanda yangirijweho ngewe by'umwihariko na secrétaire général wungirije wa Loni Bwana Kofi Annan raporo ya Gersony report noneho maze kuyibona maze no kuyitegereza mbona n'izindi raporo nahabwaga n'abanyarwanda hirya no hino cyane cyane abahungukaga abari bavuye muri Kibungo abo muri Kigali ngari n'ahandi ndongera ndatekereza ngarura ya logiciel yange nakoresheje mu kwa kane nsanga nabwo hari kuba genocide yakorewe abahutu ariko ikorwa na guverinoma ngewe ndimo Jean Claude ndagira nkubwire kuva nagera Kigali ku itariki ya 27 cyangwa 28 y'ukwa karindwi kugeza mu kwa cumi mva mu Rwanda kubera icyo kintu nari maze kubona ndi ministre w'ububanyi n'amahanga ntabwo bajyaga bamenya impamvu kuko bahoraga bambaza ngo kuki utavuga kuki ngo ese ufite ikikubabaje cyangwa ikikurakaje ntabwo nigeze nemera kuvugana n'abanyamakuru muri ayo mezi atatu nta abiri n'igice tuvuge kubera ko naravugaga nk'ibintu n'ibibiri njyewe namaze amezi atatu kuva mu kwa kane kugera mu kwa karindwi nsakuza ntabaza kandi ntabihemberwa ari ukubera ko umutima wanjye ari cyo wansabaga icyo gihe kugira ngo n'umuntu waba utabizi mu badukurikiye icyo gihe wageze ubwo wamagana ku mugaragaro ko abari mu butegetsi genocide itangira ko batabujije ntacyo bakoze kigaragara ngo babuze ubwicanyi kwahubwo hari ababigiyemo bituma uvanwa ku mwanya wa ambasaderi hano mu Bufaransa ushyirwa ku ruhande ikintu cya mbere twapfuye na guverinoma ntabwo ari abasirikari b'u Rwanda kuko nakomeje kuvugana n'abasirikari duteganya dupanga ukuntu bakora ibishoboka byose bagaragara kwica ko nabonaga ko ubwo bwicanyi bukomeza buha FPR ingufu ikaboneraho gufata ubutegetsi kandi nge nemeraga amasezerano ya Arusha nifuza ko bakorera hamwe noneho nageza ibitekerezo kuri guverinoma y'u Rwanda bakansubiza ku buryo butanshimishaga umva mbivuge rwose nta n'icyo gihe narabibabwiraga nabonaga guhagarika ubwicanyi atari byo bibashishikaje kugeza igihe baviriye muri Hotel de Diplomate twaravuganaga buri munsi nkavugana n'umwe nkavugana n'undi harimo minisitiri umwe wambwira ati rero rwose mbabarira turaziranye atari ko hano hari ibibazo bajya igitarama sigara nkorana n'igisirikare cy'u Rwanda etamajoro nabo bakangurira baterega urati igihe iriya guverinoma ntabwo ishaka ko bihagarara
sivyo ntabwo nabivuze kenshi ariko nge nuko nabibonye icyo gihe kandi sindahindura imibonere yabyo nyamara igisirikare cy'u Rwanda cyo cyashakaga ko kibona ubushobozi n'uburenganzira bwo kuba cyahagarika ubwicanyi ibintu birero byari bikenewe nuko intambara yagomba guhagarara FPR ikareka gukomeza gutera nuko yashyiraho igitutu kugira ngo babone uko bafata igice kimwe cy'abasirikare b'u Rwanda kijya guhangana n'interahamwe harabatekereza ko kuba mwavuga ko hari jenoside yakorewe abahutu ko bishobora kuba hari icyo byatanga hinyoroshyo kubicanye muri jenoside yakorewe abatutsi cyangwa ko hari icyo bigabanyaho ku buremere bwa jenoside yakorewe abatutsi harabashaka kubyumvikanisha gutyo mukabasubiza iki tukabasubiza ko nabo bibeshya kuko nta cyaha gihanagura ikindi jenoside yakorewe abatutsi yakozwe ku butaka bwayoborwaga na guverinoma ya Kambanda na Sini kubwabo hakoraga igisirikare cy'u Rwanda cyo cyarwanaga na FPR ariko hakaba hari n'insoresore cyangwa n'inkumi z'interahamwe n'abandi bazifashije kwica abatutsi amezi atatu ararangira babica buri munsi jenoside y'abahutu twe tuvuga niyabaye kuva muri 1990 rega ntabwo twe twiplasa muri cadre ya TPR yo tuvuga jenoside yakorewe abahutu TPR ifite akazi kayo ntabwo yagakoze twe turavuga tuti kuva muri 1991 cyane cyane FPR aho yari yarafashe yahakoze jenoside itagaragara ibigendere ikabihisha ikica igatwika imirambo ikabuza abanyamakuru kuhaza ikabuza imiryango mpuzamahanga irengera ikiremwa muntu kuhaza ku buryo abantu benshi ntibari bazi ariko imiryango y'ibyumba iyo yari ibizi abahungaga babandi mwabonaga bari mu nkambi hafi ya Kigali bahunze ibyumba barabivugaga kandi nyuma twaje gukora nkete biragaragara nubwo bwicanyi tuvuga bwagiye bwibasira abahutu aho barasiye mu isoko aho barasiye mu kuri stade ahanaha aho bateranyije mu bishanga nka Rwasave bakabica n'ahandi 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 ibyo rero dufite uburenganzira bwo kubivuga wa umuhutu uvuga ngo niba bavuga jenoside y'abatutsi ngo bazaba bashaka kuyigereka ku bahutu bose we atarayikoze abakwiye rwose gutuza ntabwo kuba abatutsi barishwe bakazira jenoside bivuga ko abahutu bose bayikoze abayikoze ni mubareke bayihakane basobanure kimwe n'abakoze jenoside y'abahutu umututsi wari wibereye yihishe mu gishanga mu mirima yihishe mu gisenge cy'inzu cyangwa inshuti z'abahutu zamuhishe ajya guhakana ko jenoside y'abahutu itaba avuga ati nta jenoside y'abahutu yigeze iba muri icyo gihe we yari yihishe mu gisenge FPR yaruzaga ibyumba ajya kubihakana ashingiye ku kubera gusa ko abo muri FPR babikoze wenda bari abatutsi ambasaderi Jean Marie Vianney ndagije Imana urakoze ikiganiro kirambuye twagiranye kuri iriya ngingo turakibagezaho mu masaha ari imbere mu gihe cy'iminsi ibiri Emmanuel Macron yari afite gahunda nyinshi mu Rwanda yafunguye inzu ndangamuco y'Ubufaransa na Francophonie yasuye aho bakingira virusi ya corona abafaransa batanze inkunga y'inkingo ibihumbi 100 Macron yasuye ishuri ryisumbuye ry'Itumba aganira n'abarimu n'abanyeshuri Ubufaransa bumaze gutangaza ko bugeneye u Rwanda inkunga ya miliyoni 500 mu gihe cy'imyaka 5 Macron yasoje urugendo mu Rwanda kuri uyu wa gatanu yerekeza muri Afurika y'Epfo. Abibumbiye muri London Lives Matter barasobanura ko mu gihe cy'imyaka 2 n'igice ishize inzirakarengane z'abasivili b'abanyarwanda 119 zimaze kwicwa n'abakabarindiye umutekano 54 mu mwaka w'2019 48 mu mwaka ushize na 17 muri aya mezi 5 ya mbere y'uyu mwaka twaganire n'umwe mu bagize iki gikorwa gihoraho Alfredi uzaba kiriho ari mu gihugu cy'Ububiligi turebeye hamwe mu myaka 3 ishize nanakangurira abantu yuko bajya basura urubuga rwacu rwa Rwandan Lives Matter
point site ngira ngo hari mwaza kubyandika kugira ngo abantu bajye babibona yego iyo ugiye ku rubuga rwacu ukajya handitse ngo numbers and maps ushobora kubona imibare yihuse ikwereka uko uko abantu bahohoterwa mu Rwanda uko akarengane gahagaze mu Rwanda nk'ibyo navuga byihuta ni nko kwambura ubuzima abaturage hakoreshejwe imbaraga z'umurengera imbaraga z'umurengera ni nko kuvuga ngo umuturage araho ntago we nta ntwaro yitwaje ariko inzego za leta zikaza zikamuhohotera zikoresheje intwaro z'umuriro zikoresheje imbunda cyangwa se amasasu nkuko waruvuze rero uti mu myaka itatu ishize byaragaragaye ko nko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda honyine mu Rwanda harashwe abantu 54 naho mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri haraswa abantu 48 b'abasivile batitwaje intwaro ndetse batari bari kugirira nabi inzego z'umutekano ahubwo bakabarasa noneho rero muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe tumaze kubona yuko hamaze kuraswa abantu bagera kuri 15 ibyo ngibyo rero nibura ni ibyo navuga birebana n'abarashwe n'abishwe bambuye ubuzima bwabo hakoreshejwe imbaraga z'umurengera ariko noneho tubaye nk'abajya mu mibare migari navuga ngo ikubiyemo akarengane kose kabayeho nko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda twabaruye icyo nakwita cases sinzi uko navuga case mu kinyarwanda ariko twabaruye case 87 z'abantu bahohotewe iyo mvuze ngo case tujye tuvugamo nka tujye twumva ko ari nk'umuntu ari igikorwa kimwe cyo guhohotera cyabayeho ariko kikaba kishobora kuba kirimo abavictime benshi niko navuga nshobora nko gutanga urugero rw'uwitwa rw'abavictime babiri uwitwa Byarushanga na Twirihirwe baburiwe irengero barashwe n'ingabo z'u Rwanda hafi y'umupaka w'u Rwanda n'u Buganda nshobora kuvugamo nk'uwitwa Jean Damascene Rurontona washimuswe umubyeyi mukuru w'imyaka 69 washimuswe akaburirwa irengero harimo abantu benshi cyane uwitwa Jean Sengimana ndetse na Antoine Zihabamwe bafite umuvandimwe wabo muri Australia ngira ngo mwayigeze no kugirana ikiganiro nawe nabo barashimuswe baburirwa irengero harimo uwitwa Siridio Dusabumuremyi wishwe ateraguwe ibyuma aho yacururizaga donc rero urumva ko aho ngaho ni mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda ariko iyo twihuse tukajya nko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri tubona ko ho noneho harimo navuga nka 55 mbaye nk'uzinyuramo vuba vuba navugamo nkaka y'umusore witwa Guillaume Rutembesa waburiwe irengero aho yari yarahungiye ubutegetsi bw'u Rwanda i Nairobi hakabamo abarashwe ku mupaka w'u Rwanda n'u Buganda batatu uwitwa Murengezi uwitwa Rwamayange n'uwitwa Ronald Nihabusa hakabamo uwitwa David Shukuru nawe warashwe mu mujyi wa Kigali hakabamo uwitwa Flavier Ngabo y'Amahina yishwe akubiswe n'inzego za polisi zimushinja ko yarenze ku masaha yo ya COVID hakabamo Venant Abayisenga wakoranaga bwa hafi na Madamu Victoire Ingabire waburiwe irengero hakabamo Clarisse Nyirangaruye wakubiswe na musaza we bagakubitwa n'inzego za leta mu mujyi wa Musanze niba ntibeshya wa Musanze nibyo
hakabamo uwitwa Theoneste Bapfakurera wishwe nawe donc harimo akabamo n'abanyamakuru bafunzwe icyo gihe nubwo bamwe muri bo barekuwe ariko ntago ba navuga ngo bahawe ubutabera bwuzuye Cyuma Hassan Dieudonné Theoneste Nsengiyumva Nsengimana Plutôt abo ngabo ni mu mwaka w'2020 hanyuma rero mu mwaka w'2021 uyu turimo tukaba tumaze kubarura cases z'akarengane zigera kuri 12 navuga zirimo ya Innocent Bahati twavuzeho uwitwa Joel Nsekanabo wapfiriye muri station ya polisi ya Nkanka muri Rusizi hakabamo uwitwa Jean de Dieu Twagirimana Twiringiyimana warashwe n'abasirikare ndetse bikanateza n'ikibazo kugeza n'igihe umurambo benda kuwimana niko navuga hakabamo ndetse na ka iherutse kubaho hashize niba ntibeshya n'ibyumweru nka bibiri ya video twabonye y'umuntu washimuswe mu karere mu mujyi wa Musanze agashimutwa n'abantu bane bakabanza kumuhondagura mbere yo kumushyira mu modoka ngo bamwirukankane nkiri kuvuga rero kwika kugira ngo ntaza no kubyibagirwa ndashaka kwisabira gato abanyarwanda biragoye ariko mureke twemeranywe ko nibura tugomba kujya tugerageza gutabariza abantu ni byiza ariko ubashije no kubatabariza mu gihe igikorwa kiri kuba byaba byiza kurushaho urakoze Alfred Antoine uzaba kiriho ikiganiro kirambuye twageranye kuri iriya ngingo turakibagezaho mu masaha ari imbere Amakuru ava mu gihugu cya Mozambique no kubazi neza umunyamakuru Cassien Ntamuhanga nk'abaryankuna bahuriye muri uwo muryango baravuga ko Cassien Ntamuhanga yatawe muri yombi mu itangazo ryakozwe n'abaryankuna bavuga ko yatawe muri yombi ku itariki ya 26 z'ukwezi kwa gatanu hari ku cyumweru abaryankuna bakavuga ko bafite impungenge ko ashobora kujyanwa mu Rwanda Cassien Ntamuhanga yari yarafunzwe mu gihe kimwe na Kizito Mihigo mu mwaka w'2014 yaje gucika umunyururu mu 2017 yari yarakatiwe imyaka 25 mu minsi ishize yanakatiwe ikindi gifungo cy'imyaka 25 urundi rubanza yarezwemo adahari rwarimo n'abandi basaga 12 barimo n'umunyamakuru Focus Ndayizera mu mwanya twahamagaye impuguke mu mategeko ngo itubwire niba hari amategeko cyangwa amasezerano mpuzamahanga yarinda Cassien Ntamuhanga mu bibazo arimo nko kudashyirwa mu maboko yabo yahunze Valentin Akayezu Umuhumuza yabaye umucamanza mu Rwanda mu gihe cy'imyaka 9 kwavuganya ari mu gihugu cy'Ubuholandi nifuzaga kubanza gutanga ka precision gatoya kubijyanye n'ibintu abantu benshi bakunze kwibaza ngo ubuhunzi ku banyarwanda bwakuweho mbese muri iyi minsi biragoye ko kubona ko umunyarwanda yakwemererwa guhabwa ubuhungiro mu gihugu runaka ariko harimo kwitiranya gukomeye ndetse harimo n'ibintu byinshi hari abantu batagiye bakurikirana ariya amasezerano yabaye hagati ya HCR na Leta y'u Rwanda n'ibihugu bimwe na bimwe byakiriye impunzi z'abanyarwanda cyane cyane hafi ya byose biherereye ku mugabane wa Afurika kuko twavuga wenda ko abantu bahungiye ku migabane yindi nk'Uburayi cyangwa se muri Amerika bo birihariye kuko za procedure zifite ukuntu zigenda ariko muri biriya bihugu byinshi bya Afurika zo za Mozambique, Zambia, Malawi, za Congo Kinshasa, za Uganda abantu bagiye bajyayo mu kivunge guhera mu 1994 noneho ari amasezerano bise secession clause yaje areba kategori y'impunzi zahunze
guhera mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda kugera mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani nibo bantu barebwa n'iriya secession na kiriya bise secession clause ntabwo ari impunzi zose impamvu iriya kategori ariyo irebwa na kiriya cyiciro n'iyihe mpamvu ni uko bagiye bagenda mu kivunge noneho ibihugu bibakiriye bikabakira nabwo do bikabaha ubuhungiro muri rusange batitaye kureba kaya buri muntu noneho ingaruka yabyo ni na hano muri ibi bihugu njya mbona cyangwa se numva ko hari abantu byabayeho nko mu gihe tuvuge nk'abantu bashoboye guhunga mu ntambara bigaragara ko mu gihugu hari intambara ukaza ukageraho ukavuga uti wenda nsohotse mvuye muri iki gihugu ndashaka ubuhungiro barabuguha bakurikije situwasiyo iri mu gihugu uko imeze ntabwo birirwa bakubaza ngo mbese hari impamvu zihariye zituma uhunga aho ufite donko bareba iyo situwasiyo rusange abo rero ni nabo twita de refugie humanitaire batandukanye na refugie politique ni ibintu n'ibyiciro bibiri abantu bakwiye kujya bamenya gutandukanya rero iyo nuza abo bantu bahunze hagakubera mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda guhera kugera mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani bafatwa muri icyo cyiciro ni nayo mpamvu waseri yavugaga iti impamvu mwahunze mu bihugu byanyu ntizikiriho mwahunze intambara mwahunze za jenoside mwahunze kwicwa mu buryo ubu n'ubu ntago izo mpamvu zikiriho nta mpamvu rero yo kuguma mu buhungiro mugomba gusubira iwanyu iyo niyo kategori irebwa n'iriya secession clause noneho guhera mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani kuzamura kugeza uyu munsi haseri yemera yuko ubu abahunga ari abantu bashoboye kugaragaza impamvu zibatera guhunga ku giti cyabo ntabwo babirebera muri rusange ntabwo rero ubuhunzi ku banyarwanda bwigeze bukurwaho mu gihe cyose ushobora guhunga ukagaragaza impamvu igutera guhunga icyo gihe igihugu usabye mu buhungiro kirabisuzuma cyasanga impamvu werekana zifite ishingiro kikaguha ubuhungiro zaba zidafite ishingiro bashingiye wenda ku byo barebye bitandukanye ubuhungiro bakabukwira njye mvuga ntese mu by'ukuri amasezerano mpuzamahanga agenga cyangwa arebera hafi na hafi uwava mu gihugu cye yumva adafite umutekano yabasha kurengera umunyamakuru nka Kasiye nta muhanga kuko n'umu wadukurikiye aravuga ati isaho kuba yari yaratorotse umunyururu by'ubwabyo hari amahirwe byamuhesha kugira ngo abe yarengerwa n'ayo masezerano n'amategeko mpuzamahanga ni ikibazo rwose wadufasha kumva Valentin akayeza umuhumuza natanga urugero wenda mu bantu baba bibuka amateka hari umugabo washakishwaga na leta ya Irani icyo gihe yari yaranditse igitabo ku idini ya Isilamu noneho biza guteza ikibazo gikomeye cyane bashaka kumutoteza urumva no mu rwego rw'amategeko ya Irani kuko ni leta isilamike yari yakoze ibyaha bikomeye cyane Salman Rushdie noneho icyo gihe yaje guhunga abona uburyo ahungira mu gihugu cy'Ubwongereza nibwo bwamwakiriye mu gihugu cya Irani yafatwaga nk'umukriminere mu rwego rw'amategeko ya Irani yari umukriminere wo mu rwego rwo hejuru ariko mu rwego rw'amategeko mpuzamahanga yari umwagitiviste cyangwa se impirimbanyi y'uburenganzira y'ubwisanzure mu bitekerezo niko nayita kuko yazize ntuza uburenganzira bwe bwo gutekereza
nibyo yazize ariko amategeko y'igihugu runaka cya Iran akomokamo yo akamufata nk'umukriminelle udasanzwe ni muri urwo rwego nshaka gufata rero na naka ya Ntamuhanga Cassien Ntamuhanga Cassien ni umunyamakuru w'umwuga uzwi wanabikoreye mu Rwanda bizwi ibiganiro bakoraga hamwe na mugenzi we Nyamihirwa waje kubura kuburirwa ihe irengero hamwe na Kizito Mihigo nawe waje gupfa nubwo leta y'u Rwanda ibihakana ariko uruhare rwayo rwo kubamenyereye imikorere y'ubutegetsi bwo mu Rwanda nta washidikanya ku rupfu Kizito yishwe ibyo ibiganiro rero Cassien na bagenzi be bari baratangije mu gihugu cy'u Rwanda igihugu kitabamo ubwisanzure bw'itangazamakuru igihugu kitihanganira umuntu wese unenga cyangwa se ugerageza kwisanzura mu bitekerezo bye niho bahereye bagira ibibazo bikomeye baza gufungwa tunibuke ko Cassien yari no mu rubanza rumwe na Kizito Mihigo baregwa ibyaha byo kugambanira kugirira nabi umukuru w'igihugu ibyaha byo guhungabanya umutekano w'igihugu icyo gihe Kizito Mihigo yacishijwe muri torture ikomeye aza kugaragazwa yemera ibyaha ariko nyuma mu gitabo cye yanditse yaje kubisobanura ibyo bintu byose uko byagenze nawo rero na Cassien yarafashwe arafungwa akatirwa n'inkiko z'u Rwanda ariko aza kugira mahirwe acika umunyururu gucika gereza mu gitabo cy'amategeko y'u Rwanda ni icyaha evasion ni icyaha yakoze ariko noneho we yacitse yirengera agira ngo akize ubuzima bwe cyane cyane ko ibyaha yaregwaga byari ibyaha bikomeye ariko jyewe nzana no mu rwego rw'ibyo twita ibyaha le crime politique ni ibyaha bya politique impamvu ari ibyaha bya politique ni ukubera iki ntago ari uko nshaka guhakana ko wenda ibyaha bihungabanya umutekano cyangwa umudendezo w'igihugu bitabaho cyangwa bidashobora gukorwa cyangwa se nta muntu ushobora abantu badashobora kugira umugambi wo kugirira nabi umukuru w'igihugu ibyo ni ibintu bishobora kubaho kugeza uyu munsi nabyo tuzi nabyo turabona uretse ababiregwa ariko ugasanga rimwe bifitanye isano na politike nyine bigatera abantu rujijo ibi byaha amategeko mpuzamahanga ibyo bita crime politique ubundi amategeko mpuzamahanga ntago yemera ko ari ibyaha abantu bagomba guhana mu gihe bigaragara ko bifitanye isano na politiki aho ngaho niho hana abantu bagomba gutekereza kuko Cassien uretse ibintu ubushinjacyaha byazanye bagashingira kuri torture yaturutse kuri Kizito Mihigo yakorewe iyicarubozo rikomeye aza kwemera ko yari mu mugambi wo kugirira nabi umukuru w'igihugu aho ngaho bariho guririra bajya gushinja Cassien ko nawe yari muri uwo mugambi ariko nta bindi bimenyetso bihari Cassien we azwi nk'umunyamakuru wakoraga akazi urumva rero ibintu aregwa bifitanye isano na politike ikorwa mu Rwanda ari nayo mpamvu tubiha iyo karakter ya crime politique no amategeko du droit international yo igakonsidera ko les droits politiques ubundi zitagomba kuba sanctionné ari nayo mpamvu umuntu ahunga akurikiranyweho ibyaha bimeze gutyo ariko ibihugu ugasanga birimo biraha abantu bakurikiranyweho mwene ibyo byaha ubuhungiro nuko babisuzumye bakabona ko mu byukuri abantu barimo barazira donc kubaho mu burenganzira bw'aba amategeko abemerera ariko za leta zabo zikabibonamo ibindi bintu nayo mpamvu rero nge mvuga ko nta cyaha Cassien yakoze cyo gutoroka gereza cyane cyane ko ibyaha yari yafungiwe ni ibyaha nyine bifitanye isano na politiki uyu munsi reka nguhe urugero Jean Claude
mu Rwanda ni umuntu umwe nzi leta Habyarimana ku gihe cy'ubutegetsi bwa Habyarimana cyane cyane igihe inkotanyi zitera hari abantu benshi bafashwe barafungwa noneho harimo n'abandi baje gucirwa imanza zikomeye bahamwa n'ibyaha bikomeye bacirwa n'igihano cy'urupfu kuko igihano cy'urupfu cyari kikiri mu mategeko y'u Rwanda izo manza zaburanishijwe n'icyo bitaga mu Kinyarwanda sinzi uko twakita n'icyo bitaga cour de sirete niba ari cour de sirete mu Kinyarwanda twagwita ngo iki zari inyiko ntago zari za gisirikare ahubwo n'abacamanza b'abasivile bafatanyaga n'aba gisirikare ndumva cour de sirete icyo gihe niba bizi neza niba information mfite arizo igomba kuba yari iyobowe na Colonel Bagosora icyo gihe ari we wari uyiyoboye noneho hakabamo n'abacamanza cyane cyane bari muri cour d'appel ya Kigali nibo baciye izo manza noneho urumva amasezerano ya Arusha yaje kwemeza cyangwa se kuvuga yuko inkiko izo cour de sûreté ziciwe zigomba gukurwaho mu gihugu cy'u Rwanda noneho na constitution dufite uyu munsi ibuza ko izo nkiko zigo zishobora kongera kubaho ariko hari abantu bari baraciriwe ibyaha bari baraciriwe imanza n'izo nkiko barahari natanga urugero ni umuntu uzwi ntabwo ari ibintu by'ibanga ari umuntu witwa Afrika Janvier uyu munsi ni umushinjacyaha mukuru ni inspector ni umugenzuzi mu bushinjacyaha bukuru bw'igihugu cy'u Rwanda Afrika Janvier yakatiwe igihano cy'urupfu na leta ya Habyarimana kuri ibyo byaha byo guteza umutekano muke cyangwa se guhungabanya umutekano w'igihugu uyu munsi ari mu kazi ka leta niki impamvu ari mu kazi ka leta niki nuko ibyo byaha bifatwa mu ishusho ya crime politique ni ibintu byari bifitanye isano n'umurongo wa politiki uri mu gihugu kandi umurongo warimo urenganya igice kimwe cy'abanyarwanda ari nayo mpamvu uyu munsi ibyo byaha donko ibyo bihano byahawe abo ngabo Afrika Janvier ni rwo rugero natanze kuko niwe nzi ashobora kuba ari n'abandi niyo mpamvu ibihano yahawe nta gaciro nta shingiro bihabwa ni muri urwo rwego rero nibyo Cassian yahunze tubizanamo donc est protégé par le droit international itemera ko le crime politique abantu bagomba kuzikurikiranwaho turagushimiye Valentin Akayezu muhumuza kuri ibyo bisobanuro aho ni naho dusoreje amakuru y'uyu munsi mwakoze abayakurikiye ngo yabagejejeho ndi Jean Claude muri ndabi hani Paris muri studio kane ya radio y'urumuri naho ibiganiro byose by'uyu munsi byateguwe na Louise Simpunga ari nawe dukesha kumvikana kw'amajwi no gusakaza amashusho turagushimiye Louise mu gusohoza neza iyo mirimo yose nshuti bakunzi ba radio y'urumuri mwese weekend is this.